genda shakake ukagihora meze gutya umeze gutya akaba yakose ngiye gukoresha akaba yakose ngiye gukoresha ufite amaboko abiri kwe kutabyikorera abagore gusa neza tubigire umuco. Hello guys, hello, what's up guys, amakuru yanyu nize yuko meze neza guys, ni mushashano ikintu cy'ambere ubundi ni akaba ngira hano mbasaba nase mfite mvuga ati niba uri mushashano tujya gukora subscribe kuri Abiden Show kugira ngo ubashe kubona video za mumavi nabwo se za Abiden Show. Murakumva ku kantu ntabwo ngenza nyine nyibagirwe kukababwira sinzi impamvu mutagumya kudufollowinga mukomeze mudushyigikire mukomeze mutwereke urukundo kubera ko Abiden Show nyine ibagezeho ibintu byinshi bitandukanye utuntu tw'ubwenge twigira ibintu hamwe ibyo mukeneye ndabibahereza nkurikije ibitekerezo byanyu nuko mujya muri komantere mukanyandikira rero guys icyo nabisabira ni ugukomeza mugashyigikira Abiden Show mugakomeza mukaba mugasharinga ibiganiro byabo nase video zabo muzihereza abashuti banyu nabo bakazihereza abandi ubwo Abiden Show nubwo nkuko nyine igenda yaguka kandi nyine mukomeze mutwere ku rukundo kuko natwe turabakunda natwe turabakunda cyane. Yes, mumeze muteze nizeye ko meze neza nizere nyine ko aho muri hose Uwiteka akomeje kubarinda kandi niba utameze neza nonaha ngo ntugire ikibazo ngo ejo bizagenda neza ya ntabwo bihora ari bibi ntabwo bihora ari bibi uyu munsi bishobora kuba byagenda neza ejo bikagenda nabi bikagenda nabi bikongera bikagenda neza nuko isi remwe ya uyu munsi rero mamabi yaravuye mu kazi mu rwanda niyo mpamvu nsa n'umuntu ufite umunaniro ariko mvuye mu kazi natashe saa cyenda noneho ariko dadi nyine yarwaye dadi yarwaye bamukwije ikindi kijigo buri gihe banyamujya mwumva muhora mwumva nyine mbabwira ngo yarwaye kandi banze indwara yari imwe nyine hari ukuntu bakura ibijigo bya muno byine inyuma bihera nanjye barabimpuye mbese bakabara hasi hejuru mvuga gukura inshuro zigera muri enye rero bamaze kubimukuramo ndumviye ni inshuro ya gatatu basigaje inshuro imwe ya niyo mpamvu ameze nabi umva yarwaye yatetemye igitanda mu kireba iraha ry'ibintu bitereye hejuru ariko ndi mubyiteho urumva nyine nibwo ndi gutaha ndavuze ati ngiye kuza mbihindure umva yari aharyamye ari kubabara yabyimbiwe namwe murabyumva ariko yagiye kuryama ahandi kubera ko ngiye kuhasasa mpategure neza noneho mugumye bamusengera aze gukira papa abiri yari yarwaye arabyimbirwa nyine agira umubiri mubi hari abantu bameze ko gisanga bararwaye akantu kose bakabyimbirwa kuko nanjye barabimpuraga biraryana ibijingo ndabizi ariko nyine uburyo we mbese ahita abyimbirwa nta buryo ambwira uburyo yababaye iyo mubwiye ngo ibise arambwiye ati ntabwo nzi ukuntu ibise biryana ariko iri ryinyo banza ari byo bise by'abagabo ibise by'abagabo ati ni hariya ahantu biba biri rero twizere ko ari bumere neza kandi tumye tumusengere namwe abakunzi ba Abiden Show mumusengere nyine aze gukira kubera ko ubundi nayo ishaka kugira azaze tuganire hari topic nayo ishaka kugira tuvugeho ariko tuyivugeho turi kumwe rero murumva ntabwo nzi ajya akirira nk'iminsi ine kuri iyi minsi ine nibwo azatangira kubyimbuka ukabona nyine yatangiye kuba umuntu muzima ariko uyu munsi itama riragumye ari byimbe n'ejo icyo kigira yatamiye ikirayi ahubwo uko bugenda abwira urumva ngo bakimukoye saa saba ko nahabyimbiwe gakeya ariko ejo ndabizo zasanga yabyimbiwe cyane utyo nyine niko ameze niko umubiri umeze nkuko mbabwiye abantu nyine baba batandukanye rero mama wabe mushobora kwibaza ko ahagaze hano bimeze ute nyine nayo mvuye mu kazi ninaniriwe ariko nk'ibisanzwe mama wabe akunda gusa neza ahora bibabwira ishaka nkunda gusa neza buriya niyo nzi ko ndi mu rugo nyine nkumva nsa nabi ninde ujya wumva bimubangamiye uzajya usa neza ari uko usohokeye ahantu runaka ngo use neza no kubera ufite gahunda runaka oya ngewe hari ngombwa numva nyine nasana neza ntaba hari aho ngiye hari aho ntagiye abanzi bo barabizi umuntu nzi aranzi nyine niko meze rero mwumva nawe mvuye mu kazi ejo mfite konje nawe se nzirirwa mu rugo noneho kuwa gatanu nzakora ariko papa kubera kirwaye ntabwo ndi gutekereza ko nzandi muri mbuto yo gukora rero urumva kuwa gatanu uko biri kose nzasiba nimara gusiba nyine nite ku muryango wanjye ya iyo minsi yose rero ndi hano ntabwo ngomba gusa nabi no nabwiye izi ngohe muri kubona ko zashize muri kubireba sinzi ko muri kubireba neza ni gutya nyine tuba tumeze
Kunguku nyine ingo hezanye zimeze. Narabwiye utati nzabere ku buryo wakwitera ingohe ukazitera ubereye mu rugo nyine. Ingohe zijya zituma usa neza. Waba utanafite makeup, uzi ko ugira wite makeup kandi nta makeup ufite, zituma usa neza nyine. Ariko nyine hari abantu benshi bambwiye ati zi nsa neza ntazo mfite. Mbo mwarakoze cyane, nabonye message zanyu, nabonye umva comment zageze muri 50 kandi nta muntu nabonye uzumbwira nabi. Murumva rero njyewe ndazikunda, njyewe ndazikunda nyine. Kandi ikintu buri umuntu akunda biba bigoye ko hari undi waza akakigukura. Ya rero njye kubera nzikunda, niyo mpamvu nkunda kuzishyiraho. Icyo nari nshaka uyu munsi gukora ni ukugira mbere ku buryo ushobora kuzishyiraho, kandi nuko iyo nzishyizeho nzimarana ibyumweru bibiri nzikuraho. Hari njye urikumva nshaka kuzikuraho kuko ndi kumva ntazo nshaka, nzindambiwe nkeneye kumva amaso yanjye ameze neza, nkaba nazikuraho. Ubundi ngiye gushyiraho utungutu dusa nkaho turi natirere ukuntu nyine, ntabwo zicucikanye. Hari izindi nari mfite zo zarashize, izi rero naziguriye kuri Shein, kuri Temu, kuri AliExpress, ahantu hose mwajya wazibona. Kandi nabwiye zigura make, banza wayiguze menshi uyigura nk'amayero 6, ariko amayero 3 urayibona. Kandi muri kubona harimo blue yayo, blue ni alcohol nyine, harimo alcohol niko bayita. Yes, harimo iyi blue yayo, ni blue I think, yeah. Harimo blue yayo rero, haza harimo n'utu dukoresho. Ikintu nshaka kubereka nase kubigisha nonaha ni uburyo nyine ushobora kwikorera ingohe zawe uri mu rugo utari ngombwa ngo ujye muri salo bazigutere. Kubera ko njye narababwiye Finland hano zirahenda, rero niba umuntu utuye Finland, uri umuntu utuye mu bihugu nyine bihenda, ntabwo nzi Amerika baziterera angahe, ariko abatuye mu duce dutandukanye mujye mutubwira aho mwari we baziterera angahe. Finland si yaba ari ihenda gusa, Finland baguterera amayero 75. Ndumva hari naho baguterera 80 na se 85, ubanza biterwa n'ugukoreye nangwa se n'izo bagukoreye. Yes, noneho kandi izi ngohe iyo hashize nk'ibyumweru 4 ujya mu byo bita kongera kuzitaho nyine, bakongera bakazisubizamo twavuyemo, ugasanga wishyuye amayero 50. Abantu mirongo itanu ngewe nyabara mu mafaranga nyabara amafaranga nkoresha hano, ariko iyo ushyize mu manyarwanda usanga ari amafaranga menshi. Rero uri umukobwa nangwa se uri igitsina gore ushaka gusa neza, wasa neza kandi ukanasevinga nyine, ntibibe ngombwa ngo buri kwezi uzajya ukoresha amafaranga runaka ngo kubera hari ibyo ukeneye. Kandi rwose hari ibintu bimwe byagiye bishira kandi ngasanga biranafashije, nkanabikora uko mbyumva n'uko mbishaka, kandi nkabona birahagije, nkabona nsa neza. Yes, rero ubu buzima aba ari ukwiga. Ubundi nubona mugenzi wawe hari ikintu akoze ukabona ni cyiza, uzaharanire kugikora nyine, nawe uzaharanire kukiga, kuko ubundi uratekereza bose ko afite amaboko abiri, nanjye nkaba mfite abiri. Icyo yakoze ni ukwiga, yashyizeho umuhati n'iki ngiye kuki ntabyiga, keretse nyine niba uri umunebwe. Ikindi ukaba ufite nayo mafaranga yo kujya uhora watanze bo ako wagira ngo umuntu wange ijana murindi, bitewe n'uko ushobora kuba uyafite ukumva uri kuyatanga kandi uyasevinze, bishobora kuba byiza, nangwa se hari n'ibindi ushobora gusanga yaza akagukemurira. Uyu munsi rero njye ngiye kubereka uburyo nishyiriramo ingohe zanjye zikamaramo igihe, kandi njyewe izi ndazoga pe, njya muri dushe nkoga umubiri, umva ntabwo zimbuza koga. Izi ngiye gushaho rero zose ziraringaniye, nkuko muri kuzireba ziraringaniye. Rero mubane na mama abi abigishe, niba mushaka kwiga murumva muze no kuri twige, ntabwo bigora kubikora. Hari n'uwabibona kumva mbese biragoye kubishyiraho, birageze iki? Oya, iyo ari ubwa mbere birakunanira, ariko uko ubongeye kugerageza ubwa kabiri, ubwa gatatu uba wabimenye. Nanjye nababwiye ntabyo nari nzi, ariko ikintu cyose washyizemo umuhati ugashyiramo imbaraga, umva ntabwo kijya kikunanira. Yes, mureke rero dutangirane.
Bo ubu twatangiye. Twatangiye. Aho nkuko mwabibonye turifashisha hari iguru yayo. Iyo ziguze uyu iguze kuri Shane nangwa ha kuri AliExpress bajya bakwerekana nimero ya mbere hakaba na nimero ya kabiri. Ni ukuvuga nimero ya mbere urumva niyo tubanza gukoresha. Ugomba kubifite nyine ufite n'aka kuma gasongoye uko sinzi ko muri kubireba. Aka karasongoye niko kagufasha gufata ingohe zawe, ingohe zawe, ntago ari izawe n'iz'abandi. Ingohe z'ibiterano ugashyira ku jisho ryawe. Ya. Biba bisa rero kubikora witonze. Witonze ariko iyo umaze kubimenyera ubikora vuba. Noneho njye aka nakanjye nishakiye akuma kameze uku mbasha kuba nayikuramo neza kugira ndacika uruguhe rutaza gucika. Yes, ni ukuvuga iyi nimero ya mbere akazi kayo ni group, ni bayita ni alcoholo, ni iki ni alcoholo siko bayita. Yes, ni alcoholo, ni iki iri butumenye ingohe zawe zifata. Urabanza ukayifata urareba ukareba cyane noneho ugahera hasi mu ngohe ugenda uzamura usiga urumva. Mbo uku nguku nyine ubanza ukagasiga noneho ukirinda ijisho ryawe kuba ryafatana n'irindi kubera ko ifatanya n'irindi izi ngohe ziri hejuru n'izi hasi bihita bifatana. Ikintu ukora nyine wirinda ko izi ngohe zihura. Yes, izi rero nababwira nkuko nababwiye ngiye ziraringaniye hari ushobora gufata izitandukanye nazo nzazibereka uburyo nzikoresha. Ya aka ikintu akazi kako mbanza kugakuraho agakoreshaho kakuma naberetse none ngafata aka kantu gutya nase zangohe ngahera uburi kureba nyine ahantu uri buruterere gutya uku kahageze mumva nta bintu birenze tuntu turizi kabisa ugasa neza umva utu tugohe mfite ni dutoya ntago ari tunini ariko nyine nashakaga n'ubundi utuntu tumeze nka natirere ukuntu izo nari mfite nini zarashize. Ana mukuru wanjye izi narazimuteye arambwira ati ni nziza mbo mureke mbanze mbereke ijisho rimwe maze gukora ni ukuvuga uku narirangije ndakeka muri kubona ko iri jisho ridasa na rino abari kubireba mumbwire mwebwe muri kubona bisa murabona bisa. Yes, noneho ugafata ya nimero ya kabiri aka kantu karoroshe kubyikorera nta bintu byinshi nta mibare bisaba. Iyi nimero ya kabiri ikintu ukora urazisokoza ya yes umva ubundi uko ingohe zawe ziba zirangiye. Ugenda uzifata noneho ukazika ushaka wakoresha n'intoki uku kugira ngo nyine zihure n'ingohe zawe. Muri kubona ko abari kubibona ko itandukaniro ririmo bambwire ko harimo itandukaniro kandi sinzi nyine uhita ubona hari ukundi uhita uhinduka sinzi ko muri kubireba murebe uru ruhande nongere murebe na runo muri kubona ko nyine amaso yawe ahita ahinduka kandi nkuko nabwiye utu tuntu
utunaguze n'utuntu turi natire rukuntu biragoye kugira unabone ubone ko hari ngohe nateye nkizo shora kwibeshuka cyane ngohe zanjye kandi se zahe ntazo murewe Guys tugohe nateyeho turi so nyine n'utuntu turaho turi natirere pe nyine wagira ngo ntutwawe eh ariko ishaka nangwa se ushaka ingohe nyinshi gutara ingohe nyine nyinshi zicucikanye naye ndazifite nzibereke ariko ntazo mfite ngomba kugura izindi ngomba kugura izindi utungutu tugaragara nka nyine ari utugohe twawe ntabwo ishisho ubona uhita ubona ko ryambaye ubusa ubona ko hari akantu gahari ubu rero nta kindi ngiye gukora ngiye gusiga ijisho rya kabiri ijisho rya kabiri ngiye gusiga nagize mu kubireba ndikwibaza ningira ucyamura bireba neza nawe nawe komeze sisiteme yanjye kugira bitaza kumbangamira umva ntago igu uyitegereza nyine ngo yumuco wapi bona rya jisho rindi rya kabiri ndarirangije ubwo ngiye gushyiraho rya etape ya kabiri yo kuzihanagura nase kuzisokoza kugira ubone zisa neza ingohe zanjye ni uku ziba zimeze utu nanone dukabije kuba utuntu tw'utunatirere nyine muri kubibona turakabije pe turi natirere ntabwo wapfa kumenya ko nateye ingohe ntabwo wapfa kubimenya mu bwiza ukuri hakoze suzi wanyigishije ewe yaranyigishije kandi nanjye ndabyiga ndabimenya nese murabona ntarabimenye utu rero ni ubwa mbere nanadushyiraho mbese tungana gutya nari naziguze zitandukanye noneho utungutu tuje mbona ni dutoya cyane ndatwanga ndabwara none fayinari nyine ndushyizeho ariko kugira ngo mbane ubusa nangwa se kuriya nari meze na gutya ngiye ibi nibyo nkunda yesi muri kubona ngo kanitegure ubona ko namwigishije utuntu tw'ubwenge utuntu azajya agenda nawe agakora akitaho agasevinga amafaranga yo kugira ajyane mu ibi bintu nababwiye naziguze banza ari amayero atatu ibihumbi bitatu bine by'amanyarwanda ushobora gusanga nazikoresha kandi rebe rimwe kabiri ushobora no kuzikoresha ntabwo zijya zipfa gushira mu rugo n'utuntu nkoresheje uyu munsi zizamara ibyumweru bibiri n'ishaka nzikureho mbe nakongera ntereho niba bishaka nyine izi zirarama ntago zihita zishyira nka ziriya bagenda bakagusesekeramo ugasanga bishyira amayero angahe oya ngera nahisemo kuzajya mbyikorera mbo guys ujye gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana na mama abi ikindi niba ubona nakwigishije utuntu tw'ubwenge ukwiye kutanyandikira muri komenti ukambwira ngo mama abi wakoze kutwigisha nawe ubutaha uzabikore abagore gusa neza tubigire umuco tubigire umuco buriya gusa neza mbabwije ukuri umva ubundi umeze neza nyine abashumwa akoze kubana na mama abi reka yite ku rugo rwe afite akazi kenshi hano kamutegereje papa abi kumwe na mubyara arwaye ameze nabi ari mu gitanda abona banza umuriro wahinze yahiye yapfuye
Nenza ko njye no ku mu parking ariko se. Na mu parking itama rye nka remena. Ah muri ku ntunze. Mure uburyo nsa neza mfite ingohe. Guys, mwe cyumba shime uburyo mwabanye na mama Abi, mama Abi nyine na kagaruka, mama Abi nutu yarashaka kubereka kubigisha. Niba ukunda gusa neza ko ukunda ingohe, ushobora kuba ari amafaranga wumva ari menshi utayatanga, nawe asaba unayafite ukaba wayasevinga ukareba ibindi bintu yakoresha, kubera ko n'abanya bagore tujya dukenera ibintu ni ukuri byinshi by'umurengera, by'umurengera niba ari ukumurengera. Rero iyo ugize amahirwe ukajya wikorera bimwe muri byo, kuko bimwe byandira uko ntudashoboka ukati ko bino ntabishoboye kangerageze ariko n'amafaranga ajya. Yes, ufite mu mutwe ariko buri gihe uhora spending amafaranga, akaba yakose ngiye gukoresha, akaba yakose ngiye gukoresha. Ufite amaboko abiri kwe kutabyikorera. Mama adira nuku nguku muri kubona nayo ikindi ntago sinzi ishisho ryanjye niba ari ugutukura ntangunaniro ntago ari kuvuga ngo nizi ngohe. Ubusanzwe njye najyaga nabaga ngiye gushisha n'ingoshya haza amaso yatukuye urukumva, mbese kugira ubimenyere uriya muti wabo bakoresha urakurya akanya gato ntago ni ukuri bazi gute nk'uko ni muri kubona nzite none aha ngahita nza nkabereka mukaba nameze neza ako ari amaso bigendesha gake ukajya uhora umeze gutya umeze gutya umeze gutya ako utungutu nyine urukumva uba twiteye urukureba ukamenya ahantu ashira urugohe ni hano ukamenya ibiki he izi rero ninjya koga mu maso ndahuma impamvu zitajya zipfa no kuva urahuma none ahiriya buri kuko ibirimo imbere ntabwo iza ngo igere ku izi ngohe za hano wapi ibifashe hariya munsi. Mwakoze kubana na mama Abi, mama Abi nakagaruka. Guys, please ibuka ukore subscribe, ibuka usharinge video, usharinge umushuti wawe ukeneye gusa neza. Hari n'ikuntu wajya usanga ntabyo ushoboye gukora ariko ugashaka umufriend wawe ukajya umbwira ati se nkorera nanjye ngukorere, hari igihe kwikorera ujya usanga bibangamye niba ariko nabyita ko se nkanjye nkubikora, ariko aka gukorera ijisho iyo ntari gukoresha aka karatinda ku rutugu aka ku buryo nkora vuba, ariko iyo ngeze kuri ijisho ry'ibumoso nyine rirankereza. Yes, rirantinze. N'ejo bundi ndi kubikora sister wanjye nabimukoreye mbona ngize vuba, mbona naramuteye neza kurusha uko niteye. Rero ushobora gushaka umufriend wawe ukamubwira ati reka mukore nawe ubutaha uzankorera. Mama Abi rero ngayo nguko, mwakoze kubana na mama Abi. We love you guys. Ciao ciao.